Madrid, Hala Madrid, mvugira ngo Hala Madrid, Hala Madrid, amashyi yose. Real Madrid rero ifasha agakipe kitwa Manchester City. Ndakita agakipe kuko gakubiswa home and away, apa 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 apa. Guardiola, ikipe ni yaso. Wowe Bernardo Silva wihesha ikarita y'umutuku, nta soni ufite. Ikipe ni yaso, wayihaza se? Iguhembye imyaka ingahe? Iguhembye imyaka 8. Urumva uhazi, urijuse, uranga, uragiye. Reka uriga ariko igarikishe mu rugo imbere y'inshuti n'abavandimwe n'abana b'abatisimu bose n'abuzukuruza. No we na shoja Guardiola murayigaritse, ariko nta soni mugira koko. Reka da. Sawa kabisa. Hala Madrid, Vinicius avuga ati: "Njye umukinnyi wa mbere mu byemere, ndi umukinnyi wa mbere ku isi." Fata agakipe agakubita wenyine penalty, ashyiramo ibitego, abandi barabyanga, ibindi biremerwa. Vinicius, mvugira ngo Vini, wingora ibintu byinshi, ubyihorere. Amashyi kuri Real Madrid. Ariko mvugira ngo Vinicius Junior, enjoyinga kuvuga ngo Vinicius Junior, byenjoyinge. Robert wa ko mbona ashobora kuba ari Zinedine Zidane ra, niko muramubona gute? Robert wa ntagiye kukwemera wowe. Big win and massive one, Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain, Paris Saint-Germain. Igiteranyo cy'ibitego 8 byose kuri 2. Rosenior, niba ari uku nguku utoza Strasbourg, nirwo rwego. Chelsea ntabwo bikunda. Why Maresca? Maresca yazize iki? Mwansobanurira, ubu Maresca yazize iki koko? Ikipe ya Chelsea nshaka kuzarwaza abantu umutima na roho, eh? Wambwira ngo kenda kubeshya none agaciro isanga ushobora kuzikamata, ariko uburyo ukubiswe home and away 5 3 8, ewe we Rosenior, urimo kubeshya abantu. Kivisha Kvaratskhelia mu gitondo cya kare cyane ku munota wa 6 wonyine akora ikosa, bamwita Mamadou Sarr. Mamadou Sarr yari yananirwa kugaruka umusatsi wa Kivisha Kvaratskhelia, umupira muremure cyane uvuye ku munyezamu Safonov, arawurekura, Mamadou Sarr ajya kuzingaragara, awufunga, arawubura, awutereka ku kirenge cya Kivisha Kvaratskhelia. Kivisha Kvaratskhelia, Kivisha Kvaratskhelia mu gitondo cya kare ku kibuga Stamford Bridge hariya, umutoza wahengetse ikipe barayitura, bayitereka igitego cya mbere. Paris Saint-Germain 1, Chelsea mu rugo 0. Mana nyagasana, aba batoza, mana nyagasana, aba batoza umuntu barabahaye akazi ninde koko? Sha, abafana ba Chelsea agahinda kazanabica. Kubikora Maresca ni ikosa. Ukazana uyu. Ikibazo njye simbyita ikosa kurekura Maresca, wenda ubona umusaruro wanze, Oya, ni ikosa. ariko umusimbuje Nyine iyi ni impamvu biba ikosa bitewe Wumvise n'uko interuro yanjye? Eh. Kurekura Maresca ukazana uyu ni ikosa. Reece James aricara arumirwe se kakindi afite ca Cepongo utanga utera uhatera rimwe na rimwe. None se erega Fofana nubwo yaba yarakoze amakosa muri weekend, ariko ntibivuze ngo bitumuhana. Mamadou Sarr. Ibi bintu Mamadou Sarr ntabwo ari ku rwego rwo gukina iyi match. Oya, wenda urwego Yewe, arabifite kubera ko yakinye nayo, ariko si uwo gukina kuri kabiri. Oya. Erega ari gukina kabiri na siri. Fuad, ntabwo ari urwego rwo gukina Champions League uvuye muri Strasbourg ya munani Ikibazo uje gukorera remontada. None reba umwanya wo kumukinisha kabiri. Aya Jorrel Hato barikora, bafata umupira abasore ba Paris Saint Germain, Stamford Bridge, ku munota wa 14 wonyine mu gitondo cya kare. Rwose haracyari kare pe. Bafata umupira baravuduka abasore ba PSG hagati mu kibuga, baravuga bati: "Satora ntabwo yagiye twambika speed governor, twebwe ntituri imodoka." Barirukanka, bacomeka pase kwa Ousmane, shyira pase kwa Bradley Barcola, Achraf Hakimi atera ku mupira kuri Bradley Barcola, Barcola atereka mu gitego cya kabiri cya Paris Saint Germain. Chelsea mu rugo Stamford Bridge imaze gukubitwa bibiri bisanga bitanu ry'ipari, bibaye birindwi, ikeneye akawunga yindahirahiye. Smart Fine Maize Flour, ifunguro ry'umuryango. Yewe Mana nyagasani, ibintu biri kubera Stamford Bridge wagira ngo Paris Saint Germain iri mu rugo. Eh? Oya, ahubwo mu rugo niho byari byoroshye, niho byari bikomeye. Eh? Mu rugo niho byari bigoye. Paris Saint Germain ntabwo yaje. Aba batoza narabababwiye mw'abantu. Eh? Bamwita Rosaria, azayikoresha n'ibitaraba Rosaria. Nahita mwirukana. Rosaria kipe ni iyaso. Nahita mwirukana. Amasezerano ngo afite umuba. Ariko amasezerano wayaguhaye se si ukwirukana? Abo bari afite 35 na kabiri. Bamuhe sosoma. Penalty ya Real Madrid, arakinjiramo Vinicius Junior. Attention, muzamura imibare kuri YouTube channel. Vinicius Junior, muzamura imibare vuba cyane katurebe, muzamura imibare. Vinicius afite umupira, Vinicius arakwica, Vino, Vino! Goal! Ikarita y'umutuku, ikarita y'umutuku, ikarita y'umutuku, ikarita y'umutuku kuri Silva Bernardo, ikarita itukura kuri Manchester City, ikarita y'umutuku kuri Bernardo Silva. Mama we, penaliti ya Madrid! Oh, bo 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 bo! Ikarita itukura kuri Silva na penaliti ya Madrid, City obviously out. Igitego cyiza cya Sporting bro, nta naho wahera. Mbaza ngo ndi umwana muto witwa Nel kura muri plafond man, umwana academy graduate, pasi ya academy graduate. Pep noneho ko yigenjera bigenza Oya, gutya Pep ahangaha? yabiriye, yagiye. Pep Pep agiye yabiriye. nka Sporting. Pep yabiriye rwose. Pep agiye nka Bodo rwose. Penalty, Vinicius Junior, Jose Pierre d'Oliveira, nyuma yo kwihusha muri match ibanza, vuga batese noneho uriratrapa, bimeze bite? Penaliti igiye guterwa na Vini Junior. Vini, Vini, Vini! Ni ikarita y'umutuku yahawe Silva, amaze no gusohoka mu kibuga. Reka tureme, reka tureme, reka kuko yakoze muvoma Bernardo. Ukuboko kwakoze yawukuyemo muvoma neza ya rwose. kabisa. Yakuyemo Neza, ubuzamu. neza. Vini, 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 attention ndani! Peno bebe, peno bebe. Bamwita Vinicius Junior Jose Pierre d'Oliveira, V1 V Magic, aravuga ati: "N'ubundi wantwaye Ballon d'Or yanjye abarizwa muri mwebwe, reka mbahane. N'ubundi wavuga ko yanyibye Ballon d'Or byanyuze muri mwe, reka mbasezerere mutahe. Mwasereburaga Ballon d'Or munyiryaho mu ndirimbo, reka n'ubu mu ndirimbe mu marira." Bati banyita Vini utagereranywa, Vini bati pimaho muhagarare hamwe mbakure mu mwuka. Vinicius inyuma y'iza ry'uwitwa Alvaro Arbeloa yahindutse Pele, yahindutse Ronaldinho, yahindutse Diama, yahindutse Shaitwan. Ouverture du pied intérieur droit, ryamisha uvati Messi Donnarumma, ryamisha sens unique Donnarumma waboneye rubi kuri Madrid, yariye bitatu bya Federico Valverde. Ntabwo ari icyenda yigeze kurya bitatu by'uwitwa Karimu Benzema, Baby Benz. None Vini aravuga ati hindukira ryamureba inshundura. Pep Guardiola muramuziza iki? Imisatsi adafite ko atangiye no gupfura uruhara. Pep Guardiola batura urugamba ndabona rutazashoboka, niyo ngerageje kwegera izamu Thibaut Courtois n'umwana mubi ntampuwe. Vini, Vini, Vini! Madrid iryamisha, arambika Madrid, isoza akazi. Vinicius Junior abwira Mbappe ati yicarira utegura izindi match, kira neza utuje, uyu nguyu mwa adversaire ntakirimo, rekura katyusha Man City banogonorera iyo pfe yo mu bishanga. Samba boy, samba boy, samba boy! Pep Guardiola wiriye ngo ahagarike imyitozo ku munsi ubanziriza match ngo utazaza azi ko asezerera Madrid yiryamire mu rugo. Anya Madrid se ni Newcastle, Madrid se ni Sunderland, Madrid se nizo za Derby County, ni Luton? Madrid ni umwami w'aya majoro, muyubahe, muyitinye, muberereke. Tsutsuma bebe, titizi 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 ahani bayita Madrid itavuguruye, ntabwo yigeze ibaho. Madrid aho uzayumva uzayubahe, iravuguruye, irejejwe, iraboneye, yaciye impaka 1-0, 4-0 kuri aggregate. Magic FM. Ikarita y'umuhondo ikaba ihawe Pep, abwira umusifuzi, aravuga ati refa wowe ni gute Ait-Nouri bamukoreye kosa ntusifure? Clement Turpin amwereka ikarita y'umuhondo. Pep yarakaye hariya, Pep yarakaye, ariko umusifuzi Turpin ati fata umuhondo w'ibyorere, ati fata umuhondo ugabanya amagambo. Ikarita y'umuhondo yamaze kuyerekwa umuvandimwe Pep Guardiola. Amakipe yo mu Bwongereza, ikipe ishobora gusigaramo Binahushije ikipe igitego ishobora gusigaramo na Arsenal yonyine barebye Oya, nabi. biragaragara Barebye nabi kuko na Liverpool kuri Galatasaray sinyizeye. Nayo abantu Biragoye. bafite ubwoba pe. Biragoye pe. Iyitwa City, iyitwa Chelsea zo kwa heri. Ubwoba ni bwinshi. Biragoye, biragoye pe. Ukimuvuga witwa Vini mu kanya awushije igitego acenza abantu bro. batatu, umuzamu aryama hasi atera hejuru. Witwa Vini ntajya yiburira. Byenjwe byenjura ninde ni Kusanov, byenjwe byenjwe yereza rwose. Amarira. Abdukodir Kusanov. Ibintu birakomeye, birakomeye, birakomeye ahangaha rero. Ati Bodo inyuzwemo n'ikimwe mureba Bodo ntacyo nta 5 ku kintu. busa, bacanarangiye. Yarangiye 5-3, Sporting irayibwiye ati ca n'ahandi. Ntabwo turi ku rwego rumwe, byihoreye. Ubwo Sporting itegereje Arsenal, ni muri iyo nzira barimo. Sporting nayo ntabwo bapfa kwisuzugura. Ikintu bagizeho agahinda nayibonye, Morten Hjulmand kapiteni wabo ntazakina, abonye ikarita Kapiteni itamwemerera wa ya Sporting. Morten Hjulmand ntabwo azakina. Ariko witwa Thibaut niba ari Bro. umuzamu, niba ari Buriya niba mbona ahantu bamugereranya niba ari ihuriro biransetsa. ry'abazamu simbizi. Uyu muzamu Urakoze cyane, ubivuze neza ni cyane. ihuriro ry'abazamu rwose, ntabaho, ni Urakoze imvange cyane. y'abazamu bose. Buri kanya bapangurira baro, buri kanya, buri kanya, buri kanya. Match zamaze kurangira rwose, Chelsea yamaze gusezererwa, Bodo yasezerewe, Bayer Leverkusen yatashye, Manchester City nayo iratashye. Abandi naho ku munsi w'ejo tureba uko gahunda zimeze. Ubundi rwose amakipe waya wayagenda. Yes kabisa, hano hasigaye umunota umwe. Kina neza cyane, byenjwe Kylian Mbappe rote genda hindukiza umupira neza cyane, byenjwe atanga pase ruguru ashaka mwene data Daniel Carvajal Ramos, attention Vini, hindukira, byina samba boy, byina samba boy, byina samba boy, byina samba. Vinicius Junior, bati VAR nibatabare. Nonondore rwari rusibiye aho rugomba kunyura. Bababaza abamama beza bari bari mu gisibo, batuma byibuze bari busengana agahinda. Bababaza abana beza b'ikimero cyiza baje bikwije. Kuki uri umwana mubi, Vinicius Junior? Kuki utagira impuhwe, Vinicius Junior? Ariko Vini arabasubiza ati: "Nanjye sinjye." Agahinda Tchouaméni afite yatewe n'umukunzi we wamuciye inyuma, arashaka kukimara imbere y'imari, arashaka kugatura Manchester City, nyamara itazi aho byabereye. Uburiri Man City siyo yabutanze, inzu ntabwo ariyo yayirangiye inshoreke. Ariko dore ubugome bwa Tchouaméni: contrôle à gauche, orienté à droite, Camavinga, passe sukari, passe chocolat bébé, hamagara uwitwa Vinicius Junior, baturi inshuti kandi nziza yo kwizerwa. Muza amarira ngiye Tchouaméni, muza amarira ngewe Young Bunny. Bamwita Young King, bamwita Octopus. Telefone ya Tchouaméni, Vini yitaba neza, areba abafana ba City bazanye icyapa cya Ballon d'Or, bati: "Reka mbakubitane na FIFA y'abajura na za UEFA, reka mbakubitane uwo mwishongozo." Rangiza Donnarumma, aryamisha Donnarumma, bamwita Perezi, yunga n'abafana. Vinicius anagamo bawora piri. Vini, byina samba boy, byina samba rundu, byina samba capoeira. Pep Guardiola muri forongo ye barayimukubitana. Pep Guardiola wari umwarimu ahindutse umwiga. Pep Guardiola yambariye imyenda, yambarira incocero, bayita Madrid ivuguruye, bayita Madrid isengeye, bayita Madrid yogejwe, Madrid Vini mwakure kuri Man City mu bicu, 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 mu bicu na Real Madrid baba. Vinicius anagama igitego cya gatanu muri Champions League, assist 5, uruhare rw'ibitego 10 muri uyu mwaka muri izi ligue, match 10. Bamwita Vini number uno, Vini number uno, Vini cucumabe, Vini titiza hani. Bayita Madrid, baravuga bati: "Mutagenda muvuga ko twananganyije." Recto verso vutu, recto verso pyasu, recto verso pyasura. Madrid 2, Man City 1. Hasta la vista, finito, terminé. Tegura Carabao. Pep, ibi ntabwo ari ibyawe. So nuko dusoje gahunda yo kuri uyu wa kabiri. Ngira ngo imikino yose imaze kurangira. Uti birangiye bite muri rusange? Sporting ibitego 5-0 bwa Bodo Glimt, Sporting muri 1/4 kirangiza. Hanyuma Arsenal itsinze Leverkusen 2-0, igera muri 1/4 kirangiza. Chelsea itsinzwe na Paris ibitego 3-0, igera muri 1/4, ndavuga Les Parisiens. Manchester City 1, Madrid ibitego 2, Real Madrid igera muri 1/4 kirangiza. Uti imikino igomba gukinwa mu buhe buryo muri 1/4? Bavandimwe, umukino wamaze kuba confirmed ni ekipe ya Sporting igomba kwakira Arsenal, hanyuma Paris Saint Germain izabanza mu rugo yakire iri bukomeze hagati ya Liverpool na Galatasaray ku munsi w'ejo. Yesu we. Hanyuma Real Madrid izabanza mu rugo yakire, izakomeza, nta n'ubwo izakomeza kwanza, izakira Bayern Munich. Tureka no kunyura ku ruhande, Real izakira Bayern Munich muri 1/4 kirangiza. Inkuru mbi. Senegal yambuwe igikombe cya Afurika direct ku bitego 3-0 gihawe Maroc. Ibyo se buriya muri football bivuze iki? Mana yo mu ijoro. Kubera kuva mu kibuga yakize bakoze. Yesu. Ariko hari ikintu nge okay, ndabyumva ariko nkabyemera. Celebration yakozwe, igikombe cyatanzwe, kwandika ngo igikombe ngo kikuyeho. Umugabane wacu uteye ubwoba, umugabane wacu uteye ukwawo. Abantu baganiraho mu gitondo mu rubuga rw'imikino. Ubwo débat iraza gukorwa mu gitondo. Okay, ubwo ngira ngo undi mukino, ubwo nari mbikomoje ko Madrid izakira Bayern Munchen, nubwo match itarangira ariko niko bimeze muri 1/4 kirangiza. Hanyuma ejo izakomeza hagati ya Barca na Newcastle izabanza mu yakira, izakomeza hagati ya Atletico na Tottenham Hotspur. Ngira ngo imikino niyo ngiyo muri 1/4 kirangiza. Reka tubashimire, mwakoze cyane kubana natwe, mwakoze cyane Nepo. Asante sana, Mbappe. Gahunda ni ku munsi w'ejo na.